Kristo bavandimwe inshuti zacu turabasuhuje n'izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu turabakire muri kino gitaramo tugiye gukora mwese mwaje Imana ibahe umugisha mwinshi cyane utagabanije kandi saba Imana ngo umuntu wese ufite icyo yifuzaho akibone kuko n'Imana ishobora byose n'Imana igira neza n'Imana ikora ibitangaza murakoze kubiyegerera abantu vuba cyane cyane kubiyegerera abantu nka kwa kundi tuzazwiyegereza reka duhere ku bantu bari muri Afurika iwacu muri Afurika iwacu ari batubanza kwiyegereza ubu ngubu ngira ngo bo ni nimugoroba ni nimugoroba abava mu tuzi bavuye mu tuzi abananiwe abumva bafite udustress mu dukeya ngabo bose tubana umwanya mutoya n'umwanya muto ntago dufata umwanya muremure tubana umwanya mutoya tuganire n'ibintu ni igitaramo kivanzemo n'ibiganiro byiza tubabwira n'amakuru tubwira abantu amakuru ngira ngo abantu bamwe benshi bakunda gukurikira bara Bagiye babona utuntu duke ariko noneho twebwe twiyiziye kugira ngo tuvuge n'abantu bari bahagaze yego kuri tele ya nkuko bisanzwe rero uyu ni Ben na Chance turi umuryango turi famille Imana yagize neza kuduhuza ariko abantu mujya mugaragaza ko mukunda kibasumba kundenza ibintu vraiment okay kibasumba mwamukunze nanjye mwa mwankunze ngenderamo kuri flower ndayakiriye mwize ndayakiriye ngenderamo ariko tugera ahantu najya kubona nkabona bazaniye kibasumba ama gift ya mbere gift ya kabiri gift ya gatatu gift ya kane ntarabona nimwe bitaje no kumuntu yitwaye kuri stage ntarabona ni aya Ntegana ko umuntu yitwaye kuri stage ubu uko twese Imana yiga ntireba uko twitwaye ndireba amajwi ndabizi ndireba amajwi ndireba mu mitima washaje wowe kuri stage warurwaye nakoza hanye ngo narahawe arwaye batangiye kuguha impano tutarajyana kuri stage ariko nakoze ubona bari mwiza usanga uri mwiza cyane asante mama Asante. Nanjye ndabibonye flower yanjye. Ubu live igiye kuryoha cyane. Igiye kuryoha simba beshe. Nanjye mbonye aga flower. Ni ukuvuga ngo rero mu by'ukuri turanezerewe. Twari dutangiye kwakira abantu bari iwacu muri Afurika bo ubu ngubu ni nimugoroba bavuye mu tuzi barimo barava mu tuzi baza mu rugo. Ntimushyireho video. Mwirukanke mugere mu rugo ntimushyireho video muri mu modoka mutwaye kugira ngo itaza kubarangaza mugakora amakosa mu muhanda ariko mwirukanke mugere mu rugo vuba muhita mushyiraho video cyangwa waba udatwaye hari undi ugutwaye wahita ushyiraho video ariko bimeze ntabwo barangira mu rugo yego ndavuga waba udatwaye imodoka hari undi ugutwaye wowe ushyiraho video ni konje mu Rwanda oh
twatwibagiwe twatwibagiwe twatwabonye message ko uyu munsi ari konje nuko abantu biriwe mu rugo biriwe mu bakora turimo two mu rugo ibintu ya ibintu ni byiza cyane rero uyu munsi nta bintu byo gukora marxida ngo bangore marareba mu video oya aha rero abantu bi wacu rwose turabakiriye muri uyu mwanya tunabashimira ko mukunda kudushigikira igihe cyose Imana ibaho umugisha kandi bagire neza. Hanyuma abandi bantu bari ku yindi migabane, ubwo ndavuga umugabane wa Europe, Amerika, Australia, Asia, ndetse na hano Canada turi. Namwe mwese turabakiriye. Bo reka tubakirire hamwe. Reka tubakirire hamwe ni iki kurimo gutekereza. Canada iri muri Amerika. Canada iri muri Amerika? Yes, umwana, kibazo. Ubu ni ukuvuga ngo turi muri Amerika. Oh, yeah. Sa. Aha. Rero iyo migabane yose mu byukuri tutiriwe tubivuga mu buryo burambuye cyane. Turabakiriye. Ya, tugira rero ngo turi nimba karimba kamwe gato andi bo niyumvamo. Hanyuma ni turangiza kukaririmba uwarorimbarto. Uwarorimbarto. Ni turangiza kukaririmba dufite tubabwira amakuru ya weekend yashize turi Ottawa. Tubabwira amakuru ya Janani aba maraika Umwami Yesu byose arabishoboye Janani aba maraika Yesu inshuti yanjye byose arabishoboye Janani aba maraika Yesu byose yarabishoboye Yose yarabishoboye kandi rimwe gusa Ijyanani y'abamarayika Umwami Yesu byose yarabishoboye Mwari wananiye abamarayika aya magambo aboneka mu byahishuwe aho Yohana ari ku musozi yagiye mwiyerekwa ku munsi yagiye mwiyerekwa abona uko mu ijuru bimeze abona yicaye mu ijuru ifite ibiki biriya byose mureba noneho habuze umuntu n'umwe watambuka ngo afate igitabo akibombore cyari kirimo ibimenyetso bene nk'ibyo iriya nkuru naho ngaho iboneka niyo mpamvu Yohana yarize arizwa n'uko habuze umuntu n'umwe ya umbure cyo gitabo aha ariko Yesu umwana w'intama w'Imana yarakibumbuye Yesu yakiriye yanywereye kuri icyo gikombe yakiriye iyo mibabaro yose ayishiraho kandi ku bwanjye nawe Yesu abamugisha cyane turanezerewe amakuru rero ya Ottawa ngaye tangira kibazo amakuru ya Ottawa ngaye ako turashimira abantu muri Ottawa abantu muri Ottawa sinzi uburyo mwabona umunezero twagize ukuntu uburyo mwabona urukundo twabakunze sinzi uburyo mwabyumva mwaradushimishije mu rwego rurenze Ottawa abantu muri Ottawa bafite umwuka wera w'Imana bakunze abantu bafite umutima w'urukundo bafite umutima wa Kristo kabisa abantu baraje muri Ottawa sari yuzura tutaratangira ego amasaha yo gutangira taraba sari yari yuzuye
nk'abaririmbyi mubizi iyo sale iyo ubona wateguye ibintu ariko ukabona abantu baje kurya ibyo wateguye birashimishije uzi sale ya musama eyi barimbi cyane barimbi cyane uzi ko n'ijwi ryanga usararo utararirimbye ujya kuri mukumva ntabwo uri kumva note neza ukumva ntabwo bimeze neza ariko twanezerewe tuzatangira bitari uko twabonye abantu batwitabye abantu ubonaga ukuntu hanze hari abantu benshi bakiri kwinjira ukabona ukuntu abandi baje binjira ukabona ukuntu bari kwinjira bafite umwete noneho tugeze no kuri podiyumu sasa ariko tuhere kwa protokole noneho bari abantu bafite hospitality iteye ubwoba iri hejuru hari igihe mu busanzwe njyewe Ben ariko na madame bimaze kumuzamo cyane nimba nawe yarabihoranye simbizi ariko mu busanzwe njyewe ndi umuntu ukunda koroha kubera ko ndoroshye ndi umuntu ukunda guca bugufi kuko ndi mugufi ndi umuntu udakunda kwikomeza kuko sinkomeye kunda nyine ndeshe nyine uko ndesha ngana uko ngana kuki se nshaka kwigira umuntu munini cyane kandi ndi mutoya mundeba murabona ndi munini nshaka kwigira umuntu muremure se abanzi muzi se ko ndi muremure abanzi nyine muzi ikigero cyanjye ngomba kuresha rero uko ndesha musange nkunda mu by'ukuri ngo mere ukomeze sinkomeye ntawe nduta nta n'unduta nimpura n'umuntu tuganire neza muha agaciro mwemere n'abanyemere nawe ampa agaciro n'ubwo buzima nibwo numva nshaka kubaho ariko noneho ngiye kubona mbona abantu ba Ottawa bateye ubwoba baraza bakakubwira umuntu ukomeye noneho ukibaza is this me uyu ninde wabakeye ku buryo bumwe utakwitekerezaho se ni njyewe ugatuma imana ndagusabye ku ruhande ryo ku ruhande imana turakagusubije kwibeshya muri akanjye kubera ukuntu wabaguhaye icyubahiro cyinshi kubera ukuntu wumva deje nawe wumva ko wakomeye mwese mureke mbabaze mwari mwabona ubungubu ntabwo mundeba ntimureba amaboko yanjye yombi singaya izi ntoki zanjye ntimuzireba ntimubona ko ari nzima abarundi ntimubona ko nzifite ari nzima wari wabona nk'umwanjye ndimo nambara umwenda ndimo nambara inkweto ngo njye kuri stage umuntu akamanuka hasi ngo aramfunga inkweto nkabwira reka zifunge njyenyine akaba yapfukamye wajya gufunga rumwe ugasanga arimo arafunga urundi noneho njye kuri podiyumu ariko Ottawa Ottawa kabisa mwadukoze ku mutima pe mwadukoze ku mutima ugasanga urimo urakora akantu kamwe ujye kubona ukuntu bakoze akandi uzana amazi uzana moshware ibigibi ukabona abantu bakuzengurutse bakubwiza undi muntu mu by'ukuri abantu ba Ottawa twarabashimiye twakozwe ku mutima ntabwo twari twakabonye biriya bintu ariko ku ruhande rumwe ni byiza abandi batweretse burundu nabo hari abandi batweretse burundu n'ikigali ariko utabamenye ufite umwihariko hari umuntu wari wakatwambitse inkweto uyu mvumbwire hari umuntu wari wakatwambitse inkweto kandi hano twagiye mu rwanda hahandi twagiye nawe usibuka ni ahantu nk'abiri nabo pe ni uko nyine utagera wambura inkweto ariko nabo baza babikorera ariko n'ikibazo utaba yo ntabwo twabitekerezaga ntitwumvaga ko tuvuga ko abacu mu rwanda bafite ibintu ukuntu badufashe bafite ukuntu nyine i Burundi twagiyeyo nabo badukoreye ibintu biteye ubwoba ariko twumvaga ko icya mbere batubwira ko ariko rero uravuga vuba sinzi niba abantu barimo kumva niba mutarimo kumva mwandika aho ngaho ndahita nsemura kuko hari ukuntu ajya avuga agira akantu k'agasipidi twumva icya mbere batubwira ko hanze umuntu wese ni nyamwigendaho nyamwigenda ahubwo ni ukuvuga ngo umuntu wese arireba wikorera ibyo ibintu byose urabyikorera ntabwo umuba mebe nsi ahantu urariho urayogereza kandi ibyo byarangoye mbanze nanabibabwira ibyo byarangoye kabisa umuntu gufungura mukiri ku meza murimo mufungura umuntu yarangiza gufungura agatambuka n'isahani ye akabagiye hari akayihanagura utarabikora se bikugoroheye byose ntujye unyuma ngo nimbikore ariko niyo mubikoze nyine nsigara numva nk'isoni kuko ni ibintu nasanze ahangaha ntarenze vurema hano rero twa tuzi ko icya mbere abarundi barabidukoreye sibyo mu rwanda barabidukoreye bamwe ariko tukavuga tuti hari aho muri Canada ho ntabwo byashoboka kuko umuntu wese ni abantu biyogereza niba ari kurya noneho birumvikana ko ibintu byawe
ubanze byo kwitaho ubikora mu rugo wawe ariko byagera mu rusengero bazi kwita ku bantu bazi kwita ku bantu ku rugero rumwe udashobora kumva bita ku bantu ku byo uvuga ati aha ni Canada ndi cyangwa ushobora na nasubira Kigali bazi kwita ku bantu kurenza ko tubitekereza na bakozi b'Imana bazi kwita ku bantu bazi mbese akantu kose ubura mana we Ottawa I love you so much Ottawa abantu ba muri Ottawa twarabakunze n'umutima wacu wose abantu barimo kuduhamagarira ngo kandi ndi abantu muri Ottawa twarabakunze twarabashimiye ibaza hanze mugera mwembi mukavuga muti ako ibintu abantu muri Ottawa oya hari mu protocole umwe w'umuntu w'umugabo umwe w'umunyacubahiro twari turi kumwe ntago tumuvuze izina n'umugore wiwe ninjiye ahantu nari ngiye kwihindurira imyenda kwa kuntu ngiye gukuramo umwenda yuko numbona arimo arawunguramo ndabwe se ibi ni biki kwe buya ngo reka ngo gufashe inguyo no ngo mbese byose urabikoresha abashumba se bitabiriye igitaramo abashumba bayoboye amatorero akomeye baraje bose kandi kuvuga ngo bose kuko wenda si bose baje harimo wenda bataraje ariko umubare mwinshi batwubahishije umubare w'abashumba baraza baricara turicarana nabo turifata amafoto nabo mbere y'igitaramo turanezerwa vraiment abantu benshi urubyiruko abamama abapapa batwitayeho vraiment Ottawa imana mwijuru bamwije maze rero tugeze mu gitaramo rero sibwo ndebye abantu umuntu w'umugabo nkumva umunezero ntekereza imana ngira gute ndabare ku mana tukaza wavukiye iki bibintu kweri ndebye aho navukiye ntabwo nibwo bwa mbere mpageze ntabwo mpazwi niki aba bantu mu by'ukuri baje kumva icyo imana yadushizemo baje kutwumva twebwe imana idukoresha ndavuga nti mana urandenze amarira baraguye ese buriya wa mugarutse wariraga mu by'ukuri kibaso hari igihe umuntu utekereza imana vraiment cyangwa se nkubeshe njyewe yaje gutekinga kuri podiyumu ndavuga mana fasha asubire kuko yamanutse sima nkeririmbye babara asubireyo urambona uko njyewe ibyanjye rero iyo bisambutse biba byasambutse nukuba kandi sindira be na yayandi ngo atemba ajya mu nda oya tuba Edmonton aho zatwita Edmonton imana bamugisha cyane no umva mvugire tugeze mu gitaramo rero niho naringeze tugeze mu gitaramo ngo ni Arizona baradukeneye ariko Arizona cyangwa n'ibya bindi bavuze ngo Canada iri muri Amerika erega Amerika ni umugabane shari none se ubu kibasoba mbabarira ntabwo twahita dufata imodoka none ngo tujye muri Amerika nicyo nashakaga kuvuga ni ukuvuga ntabwo mu by'ukuri turi muri Canada ntabwo turi muri Amerika nta nubwo tubasha kujya muri Amerika tudafite uruhushya rw'inzira okay none tugeze mu gitaramo dusanga abantu ba Ottawa baranyotewe baririya mu kirere ni abanyamwuka bari mu kirere bategereje Imana iyo mapu turi inyuma ngo mapu ngo ituri inyuma gahari ariko ndezi gahari mapu ituri inyuma turaza kureba turebe aho duherereye na Amerika turebe ko bimeze okay dusanga mu by'ukuri bano bantu ni abantu biteguye kuramya no guhimbaza cyane ko turi muri gahunda nini twajemo yitwa Let's Worship Together ariko tukaba dufite theme yitwa Yes Arakora ari nako yitwa yacu tuyita mu by'ukuri abantu bari bafite umutima wo kuramya biteguye urabona kwa kundi uririmba indirimbo utaritsa igitero cya mbere utaritsa ugitera umurongo wa mbere ukumva abantu bakwakiriye bayiteruye indirimbo ugacece bagakomeza mu ntege kukumva bo barayikomeje ni ukuvuga ngo hari umwuka w'imana wo kuramya no guhimbaza utangaje abantu ba Ottawa twaranezerewe vraiment imana yo mu ijuru ibaho umugisha abashumba urubyiruko abapapa abamama
abasaza abantu abana batoya hari abana batoya bari bicaye imbere gushya ukabiruka vuga ati mana we mana we ibi byose ni kubwicubahiro cyane ibi byose ni kubwicubahiro cyane nukuri turabashimiye cyane bwanyuma tuvuga amakuru ya Ottawa turashimira abantu badukoze ku mutima nabo cyane cyane baturutse US mana yo kwiringirwa kandi mana yo kwizera waranezerewe ku driving amasaha 8 8 ze eh reka tureke kuyavuga kubera ko niba bahazi ariko nta ari munsi ari hejuru ya 6 ya ashobora kuba arenze 6 hari abantu bavuye muri Maine abantu baza Ottawa ni ukuvuga ngo amakuru dufite ni uko ibyo ari byose ba driving amasaha arenze 5 reka tuvuge amasaha arenze 5 kandi mbonera ko kwibutsa abantu bari wacu muri Afrika Mbonera kwibutsa abantu bari wacu muri Afrika. Iyo umuntu wo muri Canada cyangwa muri Amerika akubwiye ngo na driving amasaha 5. Uzagende muri Forex bavunjiramo amasaha y'imihanda. Uje muri Forex bavunjiramo amasaha y'imihanda. Forex bavunjiramo amasaha y'imihanda. Ni ukuvuga ngo amasaha 5 ya Canada cyangwa ya Amerika avunjamo amasaha y'i Kigali nka 10. Nka 10 na. Acumina kuko imihanda yabo n'ukuntu bagenda ijana na mirongo ine kandi bo ijana na makumyabiri nibe na kwa kundi uvuga umuntu ntaniruka cyane ntabwo ari mu kugenda cyane nuko bafite imihanda myiza ituma bagendera kuri speed yo hejuru ku buryo bakubwiye ngo na drive za amasaha 5 abantu ba US bavuye 6-7 mana yanjye burase bavuye ngai wenda bavuye ni ni Kigali ujya Nairobi Oya. Oya, Nairobi wenda ni nka ni Kigali wenda. Ukarenga Kampala. Ni Kigali. Ibyo rero surarenga Kampala amasaha 5. Amasaha 5 ni uwarenga Kampala. Uko speed baba bariho n'uko ni mihanda yabo imeze gutya. Amakorosi. Ubarinda amakorosi igihugu baragikoze. Amasaha 8. Bavuza amasaha 8. Yo. Nairobi. Paka bagushimye. Na amasaha 8 kibazo. Bavuze bagira amasaha 8. Amasaha 8 rero twinjira muri Forex. Yego, ni umva. Twinjira muri Forex tuyavunje. Tuyavunjemo amasaha y'iwacu. Y'iwacu muri ya mihanda y'iwacu ifite amakorosi gwe. America Canada amasaha 8. Yes, umwami, yes umwami. Aba bantu rero badukoze ku mutima. Mana we. Team yavuye muri Maine. Yari irimo birori. Yari irimo byinshi. Yari irimo nzungu na madame. Yari irimo butoto Charles. Yari irimo Esther. Hari undi musore, harya wa musore ninde? Hari umusore wundi bari kumwe menya baravanye nawe hari ya US. Nawe Imana imuhe umugisha. Ntabwo tubashire kumwibuka. Wari nabatwaye 9. Hariho nabatwaye amasaha 9. Hariho famiye ya famiye wa mugabo twari kumwe waje kuturamutsa n'umugore n'abana. Oh, Noel. Famiye ya Noel. Jean Noel. Famiye ya Jean Noel. Jean Noel yavuye New Hampshire. Sizi ukuntu bana havuga New Hampshire. No. Niho Jean Noel yavuye. Wa muhungu yitwa Bienfait. Imana imuhe umugisha Bienfait. Imana imuhe umugisha kabisa. Kabisa badukoze ku mutima. Harimo none iyo famiye twari tuvuze Jean Noel. Jean Noel. Na madame we. N'abana batatu. Baje abashiramo modoka abazana Ottawa ku gacu kugicubahiro cy'Imana ariko kandi aje kutureba twebwe kudushigikira nk'inshuti yacu Imana iguhe umugisha Jean Noel n'umuryango wawe Imana ibagire neza hanyuma dufite ababyeyi bacu dufite abamama babiri bavuye Boston Mana we Mama Penina na Mama Emima Jebima Imana ibahe umugisha abantu bavuye yose mu by'ukuri mwaradutangaje uzi ko hari igihe ibi bintu tubamo bigira umunezero w'uburyo bubiri hari umunezero usanzwe kunezererwa Imana ari nawo mukuru ari nawo munini no niyo ubonye abantu utaruherutse abantu b'inshuti abavandimwe nabo hari undi munezero uzamuka nawo ku rundi ruhande ukajya wumva urimo ukagenda wuzuzanya n'umunezero wagize w'Imana byose wa mugani wa Bibiliya bigafatanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza rero team ya US muzadutabaze tuzabatabara
muzagaruka ryari Ben muzatwiyambaze mudukeneye tuzabana namwe muzagira ibirori mutwiyambaze tuzabana namwe nubwo mwagira n'ibyago nabyo bijya biba tuzabatabara mwagize ikintu cyo cyose tuzagikora ku bwanyu mu rwego rwo kubitura neza mwatweretse n'umutima w'urukundo mwatweretse muri abantu beza turabivuze muri abantu beza impamvu tuzarekoreka kuvuga amazina zaraturenze kabisa none bitangaje ubundi men ngo yegeranye cyane na Montreal ehano baravuga ati guhomba concert ya mbere wapi babona Montreal tugatake ya mbere kwa gatandatu bakavuga ati Montreal iyo tariki ni cyera ntabwo twayitegereza bemera gutwara amasaha menshi kugira ngo baze hano kandi ariho kure baze Ottawa ariho kure barenga Montreal friend ari Montreal hari kuba habe ngo baciye Montreal niko batubwiye ariko nyine unabireze kuri karta niko bimeze baciye Montreal baraza bagera Ottawa kandi Montreal tuzajyayo umve na Montreal tuzajyayo banangwa gutegereza ngo bariho tuzahurira rero muri abantu beza mwadukoze ku mutima kandi twari tumaze iminsi tutabonana ariko tumaze kubonana mu mzu kuri twaranezerwa cyane two kongera kubabona Imana yo mu ijuru ibaha umugisha hariho n'abandi bantu itimu yari yobowe na Muyomba Mitera nabo batuye Montreal kandi tuzajya iwabo Muyomba Mitera batuye Montreal kandi tuzajya Montreal gutaramana nabo ariko yaravuze ati ngiye ntabwo nakwihangana ko musanga Montreal mujya gusoza reka Mitera abafashe imodoka aradrivinze nabo mbona amasaha niba ari abiri arenga kuva Montreal na Ottawa ya rero mu by'ukuri Muyomba tugize gutya kagofero wagize neza kandi na twarishimye ko kubona n'abandi mwazanye Imana ibahe umugisha amakuru ndi tuyashore amakuru burahari gisigaye turashoje muri make mu magambo make dushimiye Imana ku bintu yakoze muri Ottawa ibyose tuvuze byose icyohero ni si cyacu habe n'umunota habe n'isegonda imwe habe n'itiyerisi imwe icyubahiro turakifashe tukizamura Imana niyo yabikoze Imana niyo yahamagara abantu niyo yararetse Imana niyo yaduhaye ikintu cyose ni Imana yari kirimo rero twebwe ntiduhari dufashe icyubahiro cyose tugashoje Imana kandi dushimiye cyane ku byabaye muri Ottawa dushimira n'abantu bose bo muri Ottawa ibyo badukoreye kutugaragaza urukundo kutwereka ibyishimo Imana ibahe umugisha mwinshi Amen. Mu by'ukuri ibyo byose ni ibintu twavugaga byatukoze ku mitima ariko kandi noneho muri konseri nyirizina twahagiriye ibihe byiza umunezero w'Imana ndavuga kabisa ndavuga ngo ma ushimwe kuko ujya utanga umunezero mu kuramya no guhimbaza ushimwe kuko ujya utanga umunezero mu kuramya no guhimbaza umva uyu muntu umwisegura ku bantu babuze aho bicara bagataha n'ukuri noneho reka twisegure ku bantu babuze aho bicara Ottawa barataha hari n'abinjiye barahagarara hari umuntu waje akabati nge zuzuye umwanya yuzuye akabati nge mureke ninjire mpagarare ariko reka tubisegureho muri ubu buryo mu by'ukuri ni kwa kundi nyine hari abantu barimo bategura ibi bintu kandi bagerageje kubitegura neza pe ariko ikibazo twaje kugira twasanze kugira ngo tubone amasale hano muri bino bihugu kugira ngo ubone sale ntabwo ari ikintu cyoroshye bisaba ngo utegure konseri wenda uyiteguye hafi nk'umwaka mbere ukagenda ubukinga amasale kuko hari ukuntu twagiye gushaka sale Ottawa iratugora pe Ottawa niwo mujyi watugoye kubona sale tuzakoreramo kandi ntekereza ko ari nawo mujyi twabonyemo sale ntoya urumva niho mu gitwabonyemo sale ntoya urimo urasoma message niho mu gitwabonyemo sale ntoya yanatugoye kugira ngo tuyibone mu by'ukuri byaratubabaje natwe kumva ngo hari abantu basubiyeyo babuze aho bicara ngo hari abandi bahagaze babura intebe bicaraho hari harimo intebe zari ziteyemo baragenda bazanamo n'izindi bongeramo bagenda begeranye intebe ukuntu ariko biranga nyine abantu bamwe baburaho bicara mu by'ukuri bivuye ku mutima
mutubabarire mutwihanganire tunabasaba tunabasaba ngo niba mubishoboye niba mubishoboye muri no weekend musimbuke nyamuneka tubane hano muri Toronto muri Toronto kandi Toronto niba ari kure mudutegereze tuzabane basi Montreal aho mukoresha amasaha nk'abiri ariko bivuye ku mutima mu byukuri dusabye imbabazi rwose ku bantu babuze aho bicara bagataha ikindi kintu kadushimire timu twakoranye bande n'abaririmbyi yo nari nirinze kuyikoraho kubera ko turi kumwe nabo muri iyi weekend tukongera tukazabana nabo muri Montreal okay band yobona Isaac ndibaza yobona Isaac Ivanon nabaramye batandukanye abava muri Afrika abava Europe abava hehe baje gutaramana n'abantu bari muri Canada n'uzagera mu mujyi wa Ottawa cyangwa Toronto cyangwa Montreal korana n'iriya bande byabari byiza ni bande ifite abacuranzi beza ifite n'abaririmbyi beza Imana ibahe umugisha rero amen ya gahunda rero zirakomeje ubu ngubu dufite gukora ibitaramo bitandatu ariko ubu twamaze gukora igitaramo kimwe murumva ko ntaho twari twagera turacyakomeje gahunda umustar icyo bita umustar urugendo rwivuga butumwe ruracyakomeje ruratangiye ya muri iyi weekend rero tuzaba turi Toronto ari naho turi ubu ngubu ni naho twagarutse kandi mu myiteguro twavuye Ottawa twaje Toronto aho turimo dutegura igitaramo muri weekend rero nababwiriki abantu bari muri Toronto harya batubwiye gute batubwiye ko hari imiji igiye itandukanye izengurutse nyine hano Toronto mu mugi hari imiji yindi iri ku ruhande kandi yegeranye pe twegeranye iyo miji yose turabatumye muze tubane ku wa gatandatu byari byiza ku wa gatandatu bashize bizarusheho kuri uyu wa gatandatu hano Toronto saa 11 tuzaba dutangiye igitaramo kandi tuzagitwara tukigeze nko saa 3 saa 4 kabisa bizaba ari byiza mu byukuri iyo timu twakoranye hariya Ottawa na niyo turi kumwe n'ubundi hano ariko mu byukuri turumva dufite amatsiko yo kubona abantu nanone bo muri Toronto turumva dufite amatsiko yo kubabona ariko by the way hariho na bamwe batuye muri Toronto baje twende turamenye uburyo tugenda dutandukanya ngo abana abahanga ngo abana aba hari ukuntu bavuga intara ngo ya Ontario ni Ontario niyo ntara irimo na za Toronto n'ibiki nibyo hanyuma hakaba noneho na Quebec Quebec ngira ngo ifatanye no mu ntara ya Ontario harimo Toronto menye na za Ottawa ziri muri Ontario nta makuru mbabarire narengiye gukurura umugozi ntabasha kurangiza ariko hariho abantu bavuye hano bavuye ino muri za Toronto hari abari mu mujyi wa London ba Dairo bavuye mu mujyi wa London uri muri Toronto uri muri Ontario ariko ntabwo uri muri Toronto ntabwo tubizi ibyo ibyo ntabwo tubizi uri umugore twatangiye kwiyemeraga ngo turavuga ibijyanga nta niyo tuzi mutubabare cyane ariko badayiro bavuye muri uwo mujyi wa London icyo nzi cyo ni uko wegeranye na hano turi Toronto ni Toronto na Ottawa biri muri Ontario na London nini London ni sendi hano hafi ya Toronto gucyo muri iki ni hano hafi ubi ni nkuko nguko ya badayiro nabavuye muri London n'abandi bavuye mu yindi mijyi itandukanye baraza rero ndabasaba muze kuri n'ubundi ngo muze mwokabyaramwe dutaramane kandi ndabiteguye n'ubundi
badairo hari nabandi bantu bambiye bari otaba nubundi ngo bazaza hano Toronto rero mwa bantu mwe imana bamugisha ya abantu bambiye bari muri otaba barambira ngo bazaza rero umuntu uvuza kantu hano hekomeza bazaza hano batuzaturi kuri Toronto yes ya ni karibu cyane ni karibu cyane kuwa gatandatu bizaba ari byiza pe dufite imbaraga kandi bamwe kuwa gatandatu washize nta mbaraga twari dufite noneho Muturi nazo z'umubiri iz'umwuka zo turazihorana kubera ko ni Kristo uri muri twebwe imbaraga ziri muri twebwe kandi dukomora muri Kristo twizeye izo ngizo turazifite ariko ndavuga imbaraga z'umubiri ubushize nta zari zihari kuri bamwe ariko turashima Imana ko yagiye itugirira neza ariko nabyo byaranatunyunzwe rata natunyunzwe kibazo ibintu bimwe byahanga tutari tumenyereye nyine bya klima yaradukubise umuyagura dukubita iminwe irababuka ibiki biru umwe abantu ariko byose ni byiza ni cyiza ariko nyine mu kukwakira kirabanza kikakubwira ukuntu kakamura amazi ya Afurika kikakubwira ukuntu no hari ukuntu bigushuka ukabona izuba riraka ukibesha ngizuba ngo ryasohoka njye hanze Hari ukuntu bigushuka wareba hanze ukabona izuba ririmo kwa ugahita usohoka na t-shirt iminota ibiri uba wumye ibiri umwe ubusubiye mu nzu urafungura ugatoka ugafunga urafungura ukumva umuyaga ugukubise gutya kandi izuba ryaka ukumva umuyaga ukwakiriye gutya ukumva iminwa ise morale tariki ya mbere z'ukwa gatandatu tuzaza morale ya rero mu by'ukuri muri iyi weekend Toronto bizaba ari sawa Arakime kimunane ro mwami wacu. Yego. Arashoboye izo ziri mu ndirimbo tuzaririmba. Ariko tunazirikana mu zukuri ko Imana nta kintu tahindura. Nta kintu tahindura. Dufite bene wacu bajya bakunda kubivuga ikigali bamwitorero rimwe gutyo ikigali bakunda kuvuga nta kure cyane ngo Imana itakurumo. Ta nakure cyane Imana itageze umuntu. Imana rero mu gihe cyayo gikwiriye ibasha guhindura amateka y'umuntu. Agatero kajya kavanga ngo nubwo ahindura umubabaro akawugire ibyishimo bisa nanakine kimunani wambaye ubushwambagara bya imyenda y'imyenda y'ibishwanyagure ibishwanyagure ubushwambagara umeze gutyo umeze nabi uri ku muhanda wisize ivu aho ngaho naho Imana yahagukurika kwambika umwenda w'igitare nta kintu Imana itahindura mu zukuri byose biri mu kiganza cyayo situation yawe iri mu kiganza cyayo umubabaro wawe irawuzi yawuhinduramo umunezero yashoboye nta kintu Imana idashoboye rero byose irabishoboye ya kuwa gatandatu rero muze tubane n'ukuri muze tubane tuzagira ibihe byiza byo kuramya no guhimbaza Imana tunakumbuye abantu muzaze mwakabyaramo turabakumbuye duhoberane turamukanye muri abantu beza Imana ibahumugisha ntitwasoza kibazo yego twasoza ubungubu twasoza dutumiye abantu bose ba Toronto abashumba b'amatorero atandukanye abapapa abamama abasore n'inkumi abana batoya bizaba ari muri weekend muzaze tubane tunezererwe Imana duhimbaze Imana yacu kandi tuzakomeza tugira ibihe byiza turabakunda cyane muri inshuti nziza mwatwakiriye neza muri abantu beza rwose ya tunezerewe kandi nuko tuzaba turi kumwe na n'umuryango wa Bel na Olivier n'abana n'umudamu wa Diane Marene